Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umudamu witwa Jane wakoraga akazi k'isuku muri hoteli yibye intangangabo akoresheje agakingirizo kamaze gukoreshwa, nuko yitera inda havukamo umwana w'umuhungu, ahita ajya kuregera indishyi aratsinda ahabwa amamiliyoni. Byabaye mu mwaka wa 2014 ubwo umusore w'imyaka 28 w'umuherwe ukora mu by'ikoranabuhanga yagiye kuruhukira muri hoteli ari kumwe n'umukunzi we. Icyo gihe Jane wari ufite imyaka 36 yibye agakingirizo kari kamaze gukoreshwa agakuye muri puberi muri icyo cyumba karimo amasoro y'uwo musore, nuko ahita agafata ajya mu kindi cyumba ayisukamo kuko yari mu gihe cy'uburumbuke, nuko arasama. Yahise rero atwita nyuma y'amezi 9 yibaruka umwana w'umuhungu. Kwisukamo ayo masoro rero yakuye mu myanda wari umupangu yaramaranye igihe kuko yashaka kuzakira. Kuva ubwo rero yahise atangira kurega uwo musore amusaba indezo. Mu iburanisha risaba indezo, Jane yemeye ko atigeze aryamana n'uwo muherwe wari ukiri muto, yemeye ko yasamye kubera kwinjizamo amasohoro arimo intangangabo igihe yarimo akora amasuku muri icyo cyumba. Ikizamini cya ADN cyo kumenya ukuri cyarakozwe cyerekanye ko uwo muherwe ari we papa w'uwo mwana, nuko ayoberwa ibiri kumubaho. Urukiko rwamutegetse kwishyura miliyoni 2 z'amadolari mu myaka 3 y'ubuzima bw'umuhungu we atigeze yitaho kuva yavuka. Ubwo byabaye mu mwaka wa 2019, nuko icyaha kiramuhama arishyura, anategekwa kandi kujya yita kuri uwo mwana nk'uwe. Gusa nawe yahise yemeza kurega uwo mugore kubera ko yamwibye amasohoro ye kandi akamwinjirira mu buzima bwe bwite. Hagati aho Jane yaretse akazi gaciritse ko gukora amasuku muri za hoteli maze atangira ubucuruzi akoresheje izo miliyoni yatsindiye ku bwenge bwe bukomeye bwo kwisukamo amasohoro yakuye mu myanda ari gukora amasuku. Ubuzima bwe rero bwarahindutse kandi yakuyemo n'umwana w'umuhungu, abyarana n'umutagire, akomeza no kurera uwo mwana. Ibi yakoze no mu busanzwe bibaho, mu cyongereza byitwa forced fatherhood or imposed paternity. Ibi rero akenshi bikorwa abagore b'udukingirizo turimo amasoro y'abagabo, nuko bakayisukamo bagasama. Iyo hari n'ubundi buryo bakoresha mu kwiba amasoro y'abagabo ubundi bakitera inda umugabo atabizi. Kubera ubujura rero mu mahoteli menshi arimo bakomeye ngo tudukingirizo twakoreshejwe tuba duhigishwa uruhindu kuko ngo ari imari ikomeye. Hari n'abadufata bakatugurisha abagore bakazavuga ko batewe amada nabo bakire. Abagore baba baduhiga hasi hejuru, bityo ngo n'abahitamo kutugendana bakaduta kure, abandi bakadusunika mu bwiherero hasi ngo hatagira ukagwaho hanyuma akisukamo uwo mwanda. Ibi rero bikaba bikorwa cyane kugira ngo babyarane n'abakire. Nibyo rero Jane yakoze, se wenyine wabikoze, ku migabane itandukanye bigenda bibaho. Namwe rero mugende mwitwararika, ejo batazakubwira bati wantereye inda mu mwanda wasize muri puberi. Nibyo dore mu bindi biganiro. Imyugariro Business Media ni kampani y'ubwubatsi yubaka amazu y'ubwoko bwose, aho bafitiye abakozi b'inzobere, aho mufatikanyiriza mu gukora inyigo y'inzu yawe wifuza ndetse bakakugira inama n'uburyo wakubaka inzu nziza kandi bitagutwaye amafaranga menshi. Iyi kampani kandi ibubakira ibisenge by'amazu yanyu ikoresheje imashini kabuhariwe mu gusakara no gufunga imbaho ndetse no kubasakarira amabati neza, hehe no guhondesha inyundo. Ikindi kandi ni mutugane tubereka amabati y'ubwoko 24, aho tubafasha kubahitira nk'amabati meza ajyanye n'inzu yawe, tukabajyana mu ruganda mu rwego rwo kwirinda ya mabati acuye imburagihe, aho tubahitira nk'amabati arambana umucyo ndetse byaba ngombwa tukabaha garanti. Babandi mufite amabati yacuye bituma igisenge cy'inzu yanyu kigaragara nabi, ntimugire ikibazo ko bafitiye amarangi ajyanye n'amabati ndetse n'amamashini kabuhariwe mu gupuriza amabati yanyu ku buryo inzu yawe isubirana ubwiza ndetse ugahitamo ibara ry'amarangi bitewe n'uburyo wifuza igisenge cy'inzu yawe. Tubakorera inzugi n'amadirishya bya metalike mu bwoko bwose. Kubifuza kugura amazu n'ibibanza ndetse n'abifuza kugurisha, mwese muhawe ikaze. Tubestarira kamera z'umutekano ku mazu yanyu naho mukorera, na ya matara yirukana ibisambo ndetse n'abandi bavogera inzu yawe nijoro. N'abifuza gukora studio zikora indirimbo z'amajwi ndetse n'abandi bifuza gukora studio z'amateleviziyo ndetse na radio, tubakorera ama design y'ama studio ndetse tukabakorera na sound proof ku buryo amajwi ndetse n'amashusho bigaragara neza. Imyugariro Business Media ikorera mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Kicukiro, mu Busanza, iruhande rwa Centre de Santé, kuri etage hari kuri nivo yo hasi ku muryango nimero ya 3. Naho kubari kure mudashobora kuhagera, mwahamagara kuri 0788 cyangwa se 0786151542. Ni mutugane tubasanganiza urugwiro, kubakira n'iryo shema ryacu.